Twongeye gushimira Imana cyane kandi tunagushimira nawe tukibanye kugira ngo dusangire rino funguro ryera. Turimo turacyaganira ko Imana itazadusiga kandi itazaduhana. Reka dusome mu Kuva igice cya 2, umurongo wa 5. Baravuze ngo: "Umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi, abaja be bagendagenda ku nkombe y'uruzi. Abona ka kato mu rufunzo, atuma umuja we kukazana. Agapfunduye abonamo umwana, umwana ararira. Aramubabarira ati: 'Uyu ni umwana w'Abaheburayo.' Mushiki we abaza umukobwa wa Farawo ati: 'Sinajya se kukuzanira umurera wo mu Baheburayokazi ngo amukurere?' Umukobwa wa Farawo aramusubiza ati: 'Nuko genda umuzanire.' Umukobwa aragenda, ahamagara nyina w'uwo mwana. Umukobwa wa Farawo aramubwira ati: 'Jyana uyu mwana umunderere, nzaguhemba.' Uwo mugore ajyana uwo mwana, aramurera. Umwana arakura, amushyira umukobwa wa Farawo, ahinduka umwana we, amwita Mose, ati: 'Uko namukuye mu mazi.'" Imana itugirire neza, haleluya. Ndimo ndababwira ko Imana itazaduta kandi ntabwo Imana izaduhana. Mose ababyeyi be bari bamushyize mu rufunzo, atari uko bamwanze, ahubwo situation zihari niko zabategekaga. Mwanze pe, ahubwo nta kundi bari kubigenza. Hanyuma Imana ituma umukobwa wa Farawo ajya kogera hafi y'aho Mose yari ari. Ntekereza ko uruzi rwari runini, uruzi rwari runini. Birashoboka ko wenda yari asanzwe ajya no kogerayo, ibyo ntabwo twabitindaho. Ariko Imana yatumye uyu mukobwa wa Farawo ajya kogera hafi ya kano kaye aho y'aho Mose yari agize gute, yari ari. Kandi ikindi, itegeko ryo kwica Abaheburayo ryari ryaraturutse kuri se w'uyu mukobwa, bivuze ko n'uyu mukobwa yari arishyigikiye. Hanyuma ngabona ako kato, ngo arabwira umuja we ngo: "Genda ukazanire." Ngo agapfunduye, ngabonamo uyu mwana, ngo uyu mwana ararira, ngo arangije aramubabarira. Ndagira ngo ubwire ko dushimiye Imana yatumye dukirira ahantu twari gupfira. Mose noneho yari ari mu biganza by'abatanze itegeko ryo kumwica. Ariko kugira ngo ubone ko umugambi w'Imana ukomeye, ubone ko umugambi w'Imana utangaje, noneho yakiriye mu biganza by'abatanze itegeko ryo kumwica. Umukobwa wa Farawo ngo amubonye, ngo aramubabarira, ngo aravuga ngo: "Uyu ni umwana wo mu Baheburayo." Ngo mushiki wa Mose ngo araza, ngo aravuga ngo: "Reka ajye kukuzanira umubyeyi wo kumurera." Warangije ngo aramubwira ngo: "Genda umuzanire." Ngo aragenda, azana nyina. Bivuze ngo uyu mwana, nubwo yari agiye kurerwa n'Abaheburayo, yari umwana w'umukobwa wa Farawo. Bivuze ngo nyina wa Mose yatangiye kurera Mose ahembwa, yatangiye kurera Mose bamuha amata y'ibwami, yatangiye kurera Mose bagira ibyo kurya bamuha by'ibwami. Mbese yatangiye kubaho, abeho ku ikofi y'umwami. Ndagira ngo ubwire ko iyo ufashe icyemezo cyo kwizera, mu Baheburayo nibyo bavuga ngo kwizera niko kwatumye nyina wa Mose yirengagiza itegeko ryari rihari, ngo akamuhisha amezi 3. Ndagira ngo ubwire ko iki cyemezo cyo guhisha ngo Mose amezi 3, ibi bintu byakoze Imana ku mutima. Ni ukuvuga ngo: "Wa mugore we, noneho uyu mwana nubwo ari uwawe, ugiye no kuzajya umurera uhembwa." Nubwo we yumvaga amujugunye mu ruzi atazi uko biri bugende, ariko Imana yo yari izi uko biri bugire gute, uko biri bugende. Ndagira ngo ubwire ngo hari ibintu utazi iherezo ryabyo, ariko Imana yizi iherezo ryabyo. Hari ibintu utazi uko bizarangira, ariko Imana yizi uko bizagira gute, uko bizarangira. Haleluya! Ikintu nakundiye Imana, ntabwo yakunze ko Mose ajya konka amashereka y'Abanyegiputa. Mu mitsi ya Mose ntabwo higeze hatembamo amashereka y'Abanyegiputa. Mose Umuheburayo wagombaga gucungura Abaheburayo, mu mitsi ye. Mu mitekerereze ye, baramureze bamubwira ngo jya umenya Imana ya so. Baramureze, nyina akajya amutongera amubwira ngo uri umwana w'Abaheburayi, akamubwira ngo uri umwana wacu, nubwo igihe cyageze akamujyana kwa Farawo. Ariko Mose mu gihe cye cyo kubyiruka yakuze atozwa imico y'Abaheburayo. Rero ndagira ngo ubwire ngo ibihe byakurangiriraho, mbese ikibuga cyakunyererana, ariko ndagira ngo ubwire ko mu ijuru hari Imana, kandi ntabwo yo bizigera biyirangirana. Naho reka dusengane. Mana, ndagushimiye ko uri Imana yumva. Ndagushimiye ko iyo umuntu afashe icyemezo cyiza umushyigikira, kandi ndagushimiye ko ari gukora ibikomeye bitarondoreka. Ngaho ineza ntiganze kwitwe mu izina rya Yesu, amen. Yesu, nta kiguzi na kimwe twatanze. Yesu, nta kiguzi na kimwe twatanze.